Niki cyatumye rero uza kwiyamamaza kuba nyaminga w'u Rwanda? Murakoze. Ikintu cya mbere cyatumye nza ni icyizere nifitiye, icya kabiri ni intumbero cyangwa se kuba numva nshaka kugira urundi ruhare ngira mu iterambere ry'igihugu cyanjye. Murakoze. Ese ni iki wikundaho ku mubiri wawe? Murakoze. Ikintu cya mbere nikundaho ku mubiri wanjye ni amaboko yanjye, kuko kugeza ubu ngubu iyo ndebye hari byinshi nagezeho kuko nakoresheje amaboko. Murakoze. Hanyuma ni iki wikunda indani? Murakoze. Ikintu cya mbere nikundaho ni ukwihangana. Ni ukwihangana? Yego. Urihangana cyane? Ndagerageza. Uragerageza? Yego. Haba harigeze kuba ikibazo gikomeye cyane cyaje gutuma ukoresha uko kwihangana kwawe? Iyo biza kuba ku wundi wenda atari kwihanganira? Sinzi niba wenda atari gushobora kukihanganira, ariko ni byinshi ngiye byabaye nkabona birangoye kwihangana, ariko nkabishobora kwihangana. Murakoze. Hari ibyo watubwiramo se? Bimwe ni ibikunda kuba mu buzima bwa buri munsi. Nk'iyo umuntu akubwiye ko ari buboneke saa munani kandi wenda ufite indi gahunda kandi umukeneye cyane akarenza ayo masaha, hari igihe byangana bigora kwihangana, ariko njye mbishobora kubyihanganira. Murakoze.